mwihangane kubakiriye yayingimeze neza narifuze ko abo bene data nababwira pastor tuzoza turi abantu batatu sindamira tuzoza none shike aso kunteka abona ko imodoka toyisa koshi toya mahuzu ngije akaza sigara yarangiza ndetse abandi bari ndabaza tubanze twinshi turinjiye tugenda mubwira ko atano turi abantu bane habuze umuntu arambaza ndetse bana ati Imana yaje na Yesu n'umwuka we nagikuye mugana ndamayize nizo kuvuga ngo Imana ngo ndamayize ngo bari hano je twagiye turi bane kandi ndamubwira ati tugira ikibazo abo bandi nta gahunda barafite hano Yesu ashimwe rero shimira Imana yuko yabonye yuko uyu munsi n'aya masaha ari cyo twoganira ijambo ry'Imana kandi igitangaje byandeje gufata sinzi byantangaje ukuntu ari cyo ugiye kuvuga iyi minsi yose ariko sanga Imana kujya bifite igihe teguye ko turaganira ijambo ry'Imana rivuze ngo namwe ni mumara kumenya ukuri uko kuri mwamenye kuzobatu tumare dusanga uko kuri ari Yesu mu magambo make numara kumenya Yesu uwo Yesu nyine wamenye azokubatura mu gitondo twaganiriye duhera mu isezerano rya kera duhera ukuntu twasobanura amagambo abiri ikinyoma no kuri ukuntu ibyo bintu byombi bitandukanye turavuga ngo ikinyoma ni ikintu cya mbere kiza cyihuta kuruta ibindi bintu byose kiza kirusha indege kwiruka uko ubu nyine bakubesheye woje kugira mu rugo ugasanga mu muryango wawe kera babimenye bize ikinyoma kiza gikoresha amatelefone ikinyoma kiza gikoresha amaguru kigakoresha akanwa abantu bazagerageza uburyo bwose kiruka nicyo cyane ariko kuri twasanze ari ikintu kiza cyitonda kuruta ibindi bintu byose ariko kuko ari ukuri aho kugiye hose kwaguca kuza kugenda kuvuga ngo hano hantu iki kintu cyaciye ni kinyoma Yesu ashimwe mu isezerano rya kera twasanze Imana imaze kurema ibintu byose yabiremye ari byiza kandi bikunze ubishikaho ku munsi wa karindwi ubishira ku hejuru ukundira bangwasha ngo ibi bintu ni byiza ire mu muntu ari bwiza afite ubutware bwo gutegeka n'ubwiza n'ubushobozi n'urukundo aganje ibintu byose ngo Satani umunsi umwe iraze yamubwira ngo se ukunyine Imana yarakubwiye uremera imutera no kwanda ngo abitekerezo nyina ari subiramo n'abagono n'icyo ngo cyane ibyo twabivuze mu twese kimaze kwinjira haba hinjiye virus kayigize inje mu telefone cyangwa mu computer tubi umuntu afite computer ari igihe hazinje ngo virus ikaba yica gahunda nyinshi ziri muri computer yawe cyangwa telefone bigasaba ngo ugende ukagera gute ukajya kuyiforma tukagura ngo uzabita ugasaba ukayashyira muri izindi application shasha ngira ngo twese dufite amatelefone aya hano nzamona atabigira cyane ariko muri Afrika ari igihe wakora ku ndirimbo ugasanga iyo ndirimbo handitse ngo virus yaje indirimbo tubikiririmbye ikabikintu kiranga mwebwe byababayeho rero iyo virus yari imaze kwinjira y'icyaha hari akenewe gukurikira ahantu cya kinyoma cyaciye cyatumye umuntu ahinduka agahindura viziyo yari yazanye Imana bisaba n'abagengo itangiriro gatatu kw'icumi na gatanu gukomeza gushika mu byayishuri ni gahunda yari itangiwe yo kuzana iki kwa kuri kwari kwarabuze Imana yinjiye muri gahunda byabaye kiruhuka yaruhutse mu chapitre ya mbere gusa nabigisha itangire kuri mu muntu byamuzana bizi kuri kabiri havuga kurema ko umuntu ni icyaha yakoze gatatu havuga gutangira Imana yayitangira kandi umugambi wo kugarura umuntu Yesu ashimwe twavuze Abrahamu kuko Imana yabahamagaye badafite ikimenyetso na kimwe cyangwa badatuye mu buzima buri mu Imana ariko ikabahamagara ikaja kubarerera hanze kugira ngo ibakure mu kuri kwayo igushorere kandi Yesu ashimwe ariko uyu munsi ndashatse ngo duhere kuri Yesaya ngo yari umuntu nk'abandi Imana buje kumuhamagara imuhamagara ngo aravuga ngo jewe Yesaya ndi umuntu wanduye sikwiye nafite kwisura ya gatandatu ngo aje kwerekwa aravuga ngo umwaka wuzuye yapfuye ngo Yesaya je nabonye Imana ndayibona gutyo avuga ukuntu yayibonye ukuntu ikomeye aravuga ngo yabonye ikintu kimwe mu ijuru babamarayika ngo barafite umwe wese afite amababa atandatu ngo abiri yo gukingiriza hano mu maso atabona Imana mu gitondo twabona ukuntu Imana igoye tubona ayandi abiri we gukingira hano abagabo ngo ayandi abiri we kuguruka warabyitegereza
ngo abona ngo Imana ngo yambaye ifite igishura cyane ngo niki turatiti sikaya muzi yacu niki dufate kigikaje ngo tuzuye kanisa ngo babaramya bago baba ngurera ariko tawa wirera Yesu ashimwe ngo muri uwo mwanya guhaza marayika umwe ngo araza ngo azanyikara ngo araza ngo arikoza ku kanwa waramubwira ngo genda uvuge Yesu ashimwe akwigice cy'ikenda yamatangira kubona nimba abantu ngo beretswe tibere ku bintu biri aha hafi Yesaya bamwe mu bagabo beretswe bararenguka Yesaya ngo aje kwerekwa tiyerekwa abantu baturanye aho imbere y'inzu tiyerekwa ibihugu bari bakikije bashaka bakikuje abanzi babo ngo yamarangiza mu myaka 700 iri imbere warangiza Yesu ari mu bantu bakera mu isezerano rya kera beretswe Yesu ataraza beretswe ukuri niba ndavuga ngo ukuri ndamumenye ko ari Yesu bivuga ngo Yesu muvuge mumenye ko ari byo muti ngo yamarangiza Yesu iriye waravuga ngo mwarazaza iryo jambo ntabwo ryanditse mu njirizi Matayo na Yohana ririmo ariko siyo ryakomotse rikomoka muri Yesaya no kuvuga ngo ryanditse mu isezerano rishya yari yaravumvishe mu isezerano rya kera rivugwa na Yesaya ngo ajya kwerekwa yamerekwa araheka aravuga ngo mwarazosana kandi bazozana umwana w'umuhungu ngo asitwike bigitangaza ngo umujanama Imana igize gute ikomeye ngo cyane aho niho tinda ngo apana ngo data waje gusa watwese abantu bose bazovuka n'abavuze ni data waje Yesu ashimwe Yesaya abibona ico gihe zira kwandika ko ndashaka nihute ibo umwe wese akandika kugenda bivuze nijoro umwe wese akandika Matayo yege kwandika ahera ngo kuri Abrahamu ata kwandika isekuruza za Yesu yashakisha Yesu aha komoka ngo reka pere kuri isekuruza Abrahamu aravuga ngo Abrahamu yazaye Isaka abyara Yakobo abyara ibigango 12 ariko akuramo inzu ya Yuda iyi ibigango tibaza bayitinda izabigarukiraho Bibiri zintangaza ndi kurya nababwiye numenye Imana ukayimenya izogushogora mwanyu yabikomereza wewe sinzi ko munyumvishije tindi gutora umuntu bivuga ngo reka tore famille yose yagiye gutora Dawudi ise wa Dawudi azana bakuru biyo bara abagenerale ku gisirikare bakomeye akavuga ngo uyu wa mbere ni mukwiye Imana ngo iragira bose baratambuka iravuga ngo se nta wundi uhari baravuga ngo hari akandi nuvuga tubavuze Dawudi baravuga ngo hari akandi mukaza karagira ibi aravuga ngo sirya Samuel sirya uwo mwana ataraza ngo apfe gushika Imana amevuga ngo Yesu ashimwe rero Imana ije kwamagara umuntu wayimenye kandi naratangaye Dawudi yari yaramenye Imana kuruta bakuru biwe iyo ngo nzaga kuvuga Dawudi sinzi ukuntu uzanyimenya Dawudi ngo yirirwaga ngo yagiraga inama sinzi ko yaragiraga niba ataronesha ni Biblia tizi yatinda ariko bishoboka ko inka zimwe rimwe zakiragaho zikaja kubona yanezerewe ngo agakubita gutanga kamaririmba akarema ngo witeke niwo mwungere baje bose zake yaririmba kasi n'indirimbo zabwo amagambo yakavuga n'udukora siyatera ngo agacuranga karirimba yagira cyangwa Imana ikamukorera igitangaza akakibika mu mutima yaje kwica Goliyati abitewe n'ukuntu yabanye n'Imana iriye muzosoma abantu bishe muri Bibiliya bakoze ibitangaza atari uko babitewe n'ubwo n'imbaraga bafite ubwo ngubwo cyane bakabiterwa n'iby'Imana bayibonye hejuru hashize Imana yagukoreye ejo imbaraga zawe z'ejo hashize n'insu uyu munsi nizo zaje gufasha kugira ngo ugere ejo hazoza Yesu ashimwe Yesaya ngo ararangiza abona Yesu yamamuvuga aravuga ngo nubwo tasoha ariko iwaje kubivuga yamabivuga muri presence bivuga ko ibintu bisoba ke aravuga ngo mwara arasa ati kera yasimina ati kandi abyara umwana w'umuhungu arabirangiza iriya arabibona imyaka iragenda arapfa nje bibona abandi baraza Yesu ngo maze kuza rero aho keneye kuvuga ibintu bigabi ngaye byamuzaniye umuntu byazanye ukuri ariko Yesu Kristo arindira imbabazi ko nina kumazana atera ubukeye uriya nose ngwina atera kukantu bukeye mu aho kandi iri kubaza ko zo murakoresha toto iri kwanga hano bereke muvuye ndiri bijanye nibi live uri Yes, hallelujah.
mureke iyo ndirimbo muyumva ukuntu bigiye kujana irafasha kwa ngo ntagire afashe kubwiriza ndirimba Ijuru haba ituze ryinshi bashakisha uwaza gucungura isi akura umwana w'umuntu ubujayarimo wo gutegeka iby'ahantu hepfo habura n'umwe wabishobora bituma Yohana arira ijuru haba ituze ryinshi bashakisha uwaza gucungura isi akura umwana w'umuntu mu bushayarimo wo gutegekwa iby'ahantu hepfo habura n'umwe wabishobora bituma Yohana arira ijuru hongera kuvugana w'indiga Yohana wari nareye mu muryango wa Yuda byananeseze nkaho ubutware ijuru no mw'isi niyo mpamvu turirimba niyo mpamvu turamya niyo mpamvu tunezerewe yaratsinze Yesu yaratsinze ariko abami bose bo mw'isi n'uwa mbere nta kindi numva yaratsinze. Yesu ashimwe turakomeye iyo ndirimbo mwanyumvishije ukuntu yabivuga neza aha rero nkeneye kugera twavuze ukuntu Yesaya yamurangije amubonera kuri none ngo uyu muririmbyi yararimbye neza aravuga ngo mu ijuru ngo habe inama ngo bashakisha umuntu woza kuri abo bantu bose tuba dusoma mu isezerano rya kera bagiye bagaragaza ukuri Imana ikakubabona bigakomeza bagenda bagusingirizanya ariko hari afite nyirako ukurindiye kugusohoza twasomye ngo ugiye gikwiriye gishitse ngo Imana yohereze umwana wayo ngo mu ijuru habe inama babura umuntu abandi bose yazireba marayika akavuga jewe ni hano gusa nkore iriye fosi noje ngo Imana irareba igerageza kureba ari ijambo rimwe natahuye Imana gutanga Yesu yabuze ikindi yokora yari Yesu niwe sizi ukuntu bibabwiye Yesu niwe kintu cyari gihambaye iyo umuntu ari gutanga aratanga ibintu byo hasi ariko tuwotangira ku gikomeye Imana yamye muri kwigira amerengezi cyari umuti ikintu kiri ku mutima wacu itanga Yesu kandi muje gutanga Yesu Bibiri icyaha cyazanywe n'umuntu harakenewe yuko Yesu ngo baza kugira gute kwihindura iki umuntu tiye kuzana Imana ndakore kuzi gucungura abantu ari Imana kene gusobanura izo kamere zibiri z'Imana haba kamere y'Imana imwe Imana cy'Imana Yesu cy'Imana agasura kandi Yesu bwite ko muntu rero Yesu yararebye aravuga ngo aba bantu uyu muntu ni umuntu wacumuye sinomanuka n'Imana mu ijuru ngo nikugera babwiye yigeze kuvuga ngo bonana na Musa iramubwira ngo tuwombone tiyoza kuducungura inde uyije yaje ari Imana irabangoreka nihindura umuntu nimba ari ikintu cyari gikomeye cyane Yesu ashimwe cyakomereye Yesu cyane gikomeye cyane kigaragaza ko ubutwari bwiwe n'imbaraga ziwe ni ukwemera ngo ahinduke umuntu nuzo bitekerezo zomenya ko icyo kintu gikomeye kuducungura ni ikindi ni nk'umubare wa gatatu ariko igitangaza cya mbere Yesu yakoze ni ukwihindura iki ni ukwihindura umuntu kandi apana umuntu w'umunyacyubahiro ngo ajya kuvuka yanga kuvukira kwa Herode sinabona umuntu ufite ububasha bwo kuvukira ahantu ashatse agashima kuvukira ku muntu uzuja kubaza ya muri faranga bakaburana ariko naje kwishura iryo jambo sango ntabwo Imana ikunda ibintu bikomeye igihe cyose Imana ikunda ibintu bito hasi kugira ngo bizamukireho igaragaza imbaraga zayo
ko mureba ngo Imana iza kuza ari Imana kurya nk'Imana tuba twaravuze ngo ni igitangaza, ariko kuko yaje akihindura umuntu akavukira mu buzima bugoye, tavukira ibukire, yashatse kwegeranya ahere kuri baraba bakene azamuka agera no kubatunzi. Yesu ashimwe. Yesu ngo yihindura iki umuntu, icyo nicyo gitangaza cya mbere yakoze. Atese yihinduye umuntu ashaka iki, nibyo dutibwiye. Ikintu cya mbere cyatumye Yesu yihindura umuntu, ngo Yesu yaje gusohoza amasezerano arya yose nababwiye yo mu isezerano rya kera. Amasezerano yavuganye na Abrahamu, amasezerano yavuganye na Yakobo na Isaka, Imana yagivugana nabo. Ngo aravuga ngo ari ijambo rimwe bigeze kubwira Yesu, baramubaza ngo se waje gukuraho amategeko cyangwa ibi? Arababwira ngo ntabwo naje kuyakuraho, ngo ahubwo naje kuyasohoza. Ntabwo Yesu yaje gukuraho bijya bintu by'abandi bavuze, ahubwo yaje kuvuga ngo bijya bintu byose bavuga nije bavuga ndabisubirashitse. Yesu ashimwe. Yesu yaje kugira gusohoza amasezerano. Muri aya masezerano natekereje nsanga ni kuko Imana hari ikintu gitangaza Imana yadukoreye. Muzi yuko muri aya masezerano twe tutari turimo, murabizi turi muri aya masezerano ya Abrahamu tiyari atureba twe, Imana yatubwiriye ubuntu kabiri. Imana yaje ije gushitsa amasezerano ya Abrahamu twe twari turimo, gusa mu isezerano rya kera nkunda umuntu umwe kandi yabayeho kera cyane, ariko abantu bazagira ngo none kuri biriya bitabo bikurikirana muri Bibiliya kuri ibintu byagaye bindi. Igitabo cya Yobu baza bakeka ko cyo kiba hagati y'itangiriro zari hafa amakurikira Yobu mu buryo ibikoko ukuntu byagaye bindi. Yobu wo ntabwo ari umunezero. Yesu ashimwe. Iyo bavuga mu gihugu cya Uzi ntabwo ari mu gihugu cy'Abanyesirayeli, ariko ngo yakoze igitangaza. Imana iravuga ngo Imana ngo igiye kwirahira, ikavuga ngo igiye kwirahira abantu, yashizemo Yobu. Tekereza iyi mpamvu yatumye ishiramo Yobu, kandi mu masezerano yabo atarari, ariko yayikoze ku mutima. Yobu ngo yarizeye Imana, yizera Imana araheba. Imana iraheba iripinga na shitani. Imana iragupingira. Tunabona umuntu Imana iripinga, iravuga ngo ndapinza shitani, uyu muntu tuwo mushoto. Shitani iravuga ngo mumpe gusa. Baba bagera bati sinzi cyabati yagati ariko nicyo kiyashaka. Yobu ngo yizera Imana ko hazaba ku mugoroba, ngo akavuga ngo bishoboka ko abana bawe jewe nicuruza. Yobu gavuga ati jewe ndagerageje kwiyegeranya, aho akatekereza ati yagiye akabona nta muntu bakoroganye, ngo ariko bishoboka ko abana bawe cyangwa umugore wawe yoba yatonganye mu muhanda, ngo akabagenda akaje gutambika igitambo ati Imana wabarire naka wabarire naka na naka. Imana iramureba iravuga ngo umuntu aragonze. Ngo bukeye Satani birazunguruka aho ngaho, Imana irayibaza ngo Satani icyo gihe ngo yarazungurukaga, yari yarazerera ariko kazi ke. Birayibaza ngo se uvuye ati nakatambagira mu isi nzerera tuzikora kazi kaje. Iramubaza ngo se wabonye umupfapfa. Imana yamubaje ngo se wabonye umukunzi wacu Yobu? Yobu wowe wabonye Satani tuvu ati kuriyaga nawe uzamugenda mu ijuru ukagaraba uko bangufite Yobu. Ati ngo jewe ni shitani kwamba gutunzi ukambara amahoro noreka kukumvira ngo tubandise kuri sisi wowe mu guseko. Yobu Imana yamubwira ngo ati Yobu kuntu muzi turiya tuntu sitwo ashingiyeho kunyubaho ahubwo ari ikintu kimuri muri irabatureka dupira. Imana iramubwira ngo ndakweza ibintu byose bya Yobu, ariko ndakwima ikintu kimwe, ndakwima umutima. Yesu ashimwe. Nicyo gituma ryasha ngo mu migani rivuga ngo urinde ibintu byose, kandi 23 ngo urinde ibintu byose, urinde umutima ukuruta ukurinda ibindi bintu byose birinda. Tuko zuri dukuguru abantu bakurinda amaguru badasitara, uzurinda umutima ngo udasitara. Umutima nayo ibindi byose ni hapuzingi kireta uzufa gute bakambabata uzorebe umuntu yafunga nta muntu uzumariye ngabo kera kurya tuba twaguharagutse bazanye mama ngo ni muhamagara abantu vuba cyo kumuhanguramo apana umuntu cyo guhanga kino kitaka kuko umuntu aba yagiye baba baze gupinga n'Imana. Imana iravuga ngo konzi yo cyumbe mukino ngo Satani mugerageza amezi 6 kandi mugerageza mu buryo twebwe tutokwihanganira tuba tureka kubesha turatureka kubesha bo kukira abandi 10 ibyo wari utunze byose bigashira
umugore akavuga ati siko wabaye tutsika kwisha yabona biranze ikaguteza ibishute ese ibishute kandi igishute kimwe umuntu azakirwara hano agashushirwa akananirwa kugenda naje kubibona uwo kirwara ngaha uzamugenda nuko tiwo kwegeranya gutya wakirwara ku kuguru nuko amuba mu gitanda nigeze kubona umuntu i Burundi yarakirwaye akirwara ku kuguru nuko uko Imana yamaba mu nzu kandi arababara wazo winjira mu murego kwa mufu nawe uri ababaye akazamaboroga yo birwaye ahantu hose ngo arwango arababwira ngo nibamuzanire irya kono y'ibumba akayimena agafata urusha kugira ngo yishimishe agashima gaheranga akambizo yirirwaga amara amezi 6 Imana yayimubwiye Yesu ashimwe Imana bikaza ikamucekinga ikareba niba atakintu yobe yakoze biramugo Satani biragara neza aho iragara aho iri uwo muntu yari ari mu kuti yari yabo mu kuti Yesu ashimwe rero yasanganzwe rutse ku ijambo ryaje yaje gusohoza amasezerano rero yabwiye n'abariye ariko ngo amare adukubitiraho arabangoreka n'abanyamahanga bakira gakiza ako gakiza karakwenda gadushikira Yesu ashimwe ikindi takabiri ngo cyatumye Yesu yihindura umuntu ngo yaje ngo mu gitondo nababwiye mbabwira uko bari bafata Imana mu isezerano rya kera nuko Yesu yaje kwivuga mu isezerano rya kera bayifataga ko ari ikintu kigoye kiza cisha giteye ubwoba kugira nababwiye yabahamagara akabona n'umugabo n'umwe uzamukuretse Mose ariko na Mose nuko yari amaze kwimenyera baramenyeranye baribwirana Mose ni umuntu wa mbere wabwiye Imana ngo twibwirane kakuja ari kuzura n'abasaza kugira ngo shanga baribwira mu kumenya mbabwiye ngo tikekundira bazamara ngo titwuko kuri nuko tivuze so kurwaho cyangwa se kavuga ngo zere batamutora bakavuga so kurwa byanga kavuga wice Imana ngo yobo Mose baribwira titwibirane tibwira amazina yawe mbire tumara tubona sinzi umugabo wo gutunga gusa Mose ari umugabo wabwira Imana ngo mwibirane gute Imana mwibwira iramubwira mugende babwire ngo nduwodi sinzi ko yimugize yagruka Imana yamubwiye izina rigoye ngo nduwodi Mose ibona ngo Mose atumvise ngo basi mugende babwire ngo nduwiteka nukuvuga ngo ni ikintu bwi uhoraho abantu bazaho ngo uhoraho ari iriho no yabaye iriho izohoraho twe tuzofa ihoreho niko yamubwiye ngo nisi irabwira mu rero Yesu ngoze amenye yuko mu isezerano rya kera tutayimenye Iko turaganije muri ngo namwe ni mubara kumenya ukuri kuzogira gute kuzoba batu imaze kumenya yuko mu isezerano rya kera tutamenye neza ngo Yesu ngo araza aratubwira ngo iriya mwati iriya mutaza mwegeye ni data wa twese takindi kintu ni message ngo yaraza nico ngo yaraza kutubwira tukuju uriya mwumvishije ni data no muzeyi ati muze mumwegera mubwire ngo data wa twese data uri mwiza dukeneye bino niko mu misiyo yindi yazanye Yesu nizo ikindi tagatatu Yesu yaje kugira ngo aducungure adukure mu zaha kandi aho ijambo bakundira imirimo Yesu yakoze ibitangazo byose Yesu yagiye akora azura abantu agira gute ntabwo ari byo byari bikomeye kandi sibyo byari intego yiwe sibwo munyumvishije kuri yakije baraza nuko Imana cyo cyari cyamuzanye mu kisaraza yari yaje gucungura abantu gusa ibikorwa yakakora ariko iyo umuntu twebwe hano muri twebwe uko umuntu apfuye muzumva ibintu tuvuga iyo yapfuye bazaba ngo reka dusome nk'umwirondoro ngonya kwigendera urya mwirondoro bazasoma urya muntu bo wapfuye bazavuga ibikorwa yakoze ariko ntawe numva bavuga ngo yapfuye neza ngo mufukuze yapfuye ariko bitabukeneye na Yesu cyane tutinda ku mirimo yakoze ahubwo tutinda kuri rwa rufu yadufira urufu rwa Yesu niko rwabaye igikorwa gikomeye kuruta gukiza Lazaro
mwani bujije gukiza Lazaro yakije Lazaro wenyine ariko igikorwa cyo kuducungura ni igikorwa yakoreye abantu bose bariho n'ababayeho n'abazoza aravuga ngo mugende mu bahefe. Yesu ashimwe. Mu magambo make mu ntego zatumye Yesu yihinduye kugira ngo ahe asoza amasezerano birya bavugaga mu isezerano rya kera abishitse namara kubishitse ngo atubwire ngo iyi ni data ari ujye muri ibyo byari twarimo turavuga ngo kwiheba ufite n'ukwita muzura abo gasinziriye kandi Yesu yaratsinze ngo yewe umwana w'umuntu Yesu yaraje aravuga ngo data nguyu nta kindi cyaza naje mu bacungure muwe free nimumara babwire ngo ni data amaraje kugenda Yesu aho yatangarije baravuga ngo sinobasiga mwenyine badusiga gufasha uturi kumwe n'abafasha umuntu wese afite gufasha. Yesu ashimwe. Iri jambo ry'Imana waritoye Imana muheza agiye yatoye ijambo ryiza cyane twaje gusanga iryo jambo ry'ukuri nikitiyo kerege kurangiza nitiyo izana ukuri yahereye kera ariko tuza kuyibona Yesu amaze gushika. Yesu ashimwe. Hari ibintu bitatu bizotangaza abantu dushika mu ijuru ngo bizatangaza abantu bo mu ijuru. Ikintu cya mbere ngo bizatangaza abantu bo mu ijuru ngo bazabatangara ngo kundu Imana ngo yihinduye umuntu mu bitangaza byabaye no kwisi. Ibi abanyamerika barimo bari kuvuga ngo bageze mu kwezi si bitangaza kwezi baremwe kubona gushikamo guhari ariko ngo abantu bo mu ijuru ikintu cyabatangaje cyane ibo ngo baratangaye ngo ibu niko bameze ngo nukuntu Yesu yihinduye ngo bunini bazazibazaho bakaba ngo se byageze gute ni gute nyine byashobotse icyo kintu ngo baza bakibazaho. Ikindi cya kabiri cyabatangaje ngo batangajwe n'ukuntu cyagiye Yesu apfa. Muzi ko Yesu apfuye amara iminsi itatu ngo batangajwe n'ukuntu yapfuye akazuka akatangaje. Nasomye amakuru Yesu yo gupfa aratangaza cyane. Yesu bamaze gupfa ngo bangiye baramuhamba ariko ngo baje kumuhamba ashaka inyuma kirazuka kizuka kisigara kizuka kandi Yesu yapfuye akiri muri misiri yefu ariko yarapfuye ngo arangiza igikorwa cy'ibano kwisi ashaka guhinda misiyo yefu yo gukemura ibyefu napfa shitani yararanyasa ngo amare ngo b'abafarisayo baratekereza baravuga ngo nubwo twamwanzuye umugabo hari amagambo yagiye avuga buri munsi twumva ati yagiye avuga ngo aravuga ngo nyuma y'iminsi itatu bazozuka ati none twirinde umugabo ataza igira ikinyoma cya mbere yabeshe kikazobuti noneho ibindi akatuma mu nzu y'umugabo ngo baragenda babwira umwami baramubwira ati none dukeneye abasirikare sare bari baturutse ahantu hageze abasirikare bacunga Yesu ngo baravuga ngo basaba abasirikare ngo bagende bagote yava ya Yesu ngo bayicunge mu buryo tibasinzira niba none yaguhungiza abasubiza umuhira bazana abandi babona abandi baraye muhira bareye ati tubucungiye iminsi itatu turebe tukwabigishwe bose bakamwiba bakavuga ngo yazutse. Muzi ko n'umwifa ryiwe abantu bamwishe basigaranye amakuru y'uko azozuka ariko bagira ubwoba ko uzoba kandi ntibyarekaga kuba nyine ngo barayicunga bashiraho ikibuye kinini kibazana bene ibi bintu baza kubakisha ibarabara sinzi ukuntu twabyita ngo barahoma ahantu bene harya ibuye hasigaye hangana bakahapfuka ngo batabona hacyo ngo mu kwere Yesu gahunda yo kuzuka arangije ngo shaka ibuye marayika arazasingiza babasekera ngo amare ngo baba basaka kw'abapfuye niko bibiri ivuga ngo basaka bapfuye uko mwumvishe ngo bibiri neze cyo kuvuga ngo none baba baryama batuje barahwiriye ko muri abo amasezerano baba bikubita hasi ngo umwe wese akamubwira ariko tibafa ngo Yesu aragiye ngo barakanguka ngo bakanguke ngo abafarisayo barababwira ngo mwirinde kuvuga ngo Yesu icyo ni ikindi cyaha
basubiye gutereza nyuma yo kuzuka kwa Yesu ngo barabanga mugende mu ati tubahaye misiyo yindi ya kabiri ati mugende mubwira abantu yuko baje baramwiba baramushaka babasirikare ngo bakagenda yashika mu rugo rwe umugore akamata se biso byangenze bite ati tugende mu cyumba kubi ati si biso yo kuvugira muri sala ngo bashika mu cyumba akamubwira yamuvure ati mama yazutse tari ati tubwire nama yazutse ko abantu bafaranga undi uhoyirya umusirikare nawe ufite umugore ko batse kuzanye ifaranga byinshi kandi no guhemba ifaranga nke byagenze bite ati twinjire mu tukazumariza amaguru hanze nawe benda baba badashaka kwihaza akamwongorera mu giti tucisha Yesu ariko tubifu tanyishisha ndacakere kuzira ifaranga imisi yacakomeje ngo ya makuru aragenda ikinyoma gica nukuri guca kwa kuri kuraza Petero Paulo baragusigira namuvuze mu gitondo Paulo ni umuntu ukomeye kuri twebwe nuzozo umutware wa Paulo uzamura ni umuntu ukomeye cyane kuri twe none ngo intumwa za Yesu ngo muzi ko intumwa za Yesu yapfuye intumwa zitaremera yuko natwe adukiza ko dushikira pa Petero baba batiye twarwaye kuraje gukara kubabwiriza bariye barimo Paulo tubira cyisi n'ukuri ati kuri muje ndabwiriza hana mbere wacu tugenda shaka Paulo yafata ingenzi niwo muntu wa mbere wagendaga mu ivuga butumwa cyakora n'icyo tubatara afite ubwo cy'ubujuru bakagenda akamara imyaka 3 ataranga yumva neza baranoze yababwiye bumvishije ngo gafata mundi muha ngo avuga ubutumwa muri Aziya bose buragenda barakwiye abane mahanga bose baremeye Yesu ashime kwa kundi zatumwa za Yesu na ba Paulo ngo barasaba barakwasa bama bakomeza kandi barishwa bamwe bagacurikwa bishwa abandi bakagera gute baba baziziki ukuri Yesu ashime uko kuri warakumenya kandi nasanze uzubona abantu bazabikomeza nubwo to barakumenya akikomeza urikomeza ubumwe ko nazikomeza kwibana nayizi ko arayizo ko izikomereza ariko twaje kubabwira ngo turababwira ngo namwe nimumenye iki uko kuri twababwiye uko kuri nyine kuzoba kwidege ariko uko kuri naye babwiye titukuza kuduheza kwidege ngo dukore ibyaha Obiyaye nababwiye ngo si timunyumve nabi muje kumara ibintu yaha umvuga ngo baratubwiye ngo twidege zubwidege kuko ngo hano muri Amerika mufite uburenganzira kandi naje gusanga igihugu kiragoye n'utamenya imigenzereze y'iki gihugu umenye niba ibintu byose bize bikomoka tibihuye n'ijuru bi ati gute naje gusanga ibintu byanyu kwisi ni contraire y'ishishu hano bise bazava ngo umuntu wese bafite uburenganzira bwo gukora ikintu kandi cyane muri kino gihugu no cyanyobeye bazava bava ngo umwana afite uburenganzira bwo gukora ikintu ise yavuga pi ngo ni uburenganzira ariko ngo bijya ariko barabishe bishe ubungubu bwa Yesu n'ababwiye tibutubwira yuko wigenga wa musore ngo nibisa kubwiye ikintu ngo wumve ngo yaye ngo Amerika yaravuze ngo nukwigenga siko so tibigega umugore ngo umugabo navuga ngo bibiri zivuga ngo umugabo akunda umugore mu yubaha ariko so bibiri zivuga ngo ubaye zivuga ngo ubwigenge mwabaye ibihugu kwadazo saba independence niba tumuda gushaka yikuki siko bibirivu ariko ubu twatubabwiye suko kwigira ikigenge muri ministeri niba ruko ngo wamuga ngo mufite uburenganzira bwo kuvuga icyo uravuga icyo ushaka mu bituzi Imana tutaho tuzaba no kuvuga icyo ushaka sinababwiye ko komeye kwanga wowe ngo uravuga icyo ushaka none uravuga uko bikwiye mu by'Imana tutatuvuga uko dushaka hano muri Amerika uvuga ushaka ngo uburenganzira bwawe n'umunyamakuru yo kwamaga kunyira akaba tukaprezida bakaba ngo uburenganzira bwo kuvuga ko ikimuri ariko byingeshe mu by'Imana uvuga uko ushaka iyo sikute izishaka ngo uvuga uko bikwiriye turi mu kuvuga uko bikwiriye bikati turi mu gukorera Imana uko bikwiriye mu kuri
icyo ni ikibazo basigara tuzokomeza. Yesu ashimwe. Ko muri ukuntu nandangiza Bibiliya yatubwiye ngo tumenye ukuri, ukamenya Yesu neza, ukamenya igikorwa cyamuzanye cyatumye yihindura. Kandi ari jambo rimwe nkunda Bibiliya ivuga ngo Yesu ngo yaramanutse ngo arasuzugurwa ngo yangwa n'abantu wagira arasuzugurwa aratukwa agira gute ngo nicyo cyatumye Imana igira gute imuheza ku isi rikomeye cyane. Biravuga ngo amavi yose ngo azapfukama gusa ngo avuge ngo Yesu Imana. Yesu ashimwe. Rero icyo cyatse kubabwira uko kuri ariko Yesu twamenye ntaduhangurira gukora icyo dushaka, ahubwo duhangurira gukora ibyo ashaka. Kandi ibyo ashaka bitandukanye n'ibyo ishaka. Iyi si turimo kiragendera muri systeme kuduhindura, kandi ikaduhindura ifite umuvuduko ukomeye, ifite publicité yihuta. Iyi si haba mu kazi harimo systeme zayo, muri iki gihugu harimo systeme nyinshi, ariko nuzoza kumenya uzo se kino kintu ngiye gukora ni ukuri ku isi cyangwa ni ukuri ku ijuru. Nusanga atari ukuri ku ijuru uzobihagarika. Yesu ashimwe. Ukuri dukeneye ni ukuri kurimo Yesu. Mu gitondo twavuze ijambo turavuga ngo Imana ikurebye tikubone muri Kristo ese kubara gutarigeze ureka icyaha n'umusoro, kuko igihe cyose ikurangije ikakubona urikukiye tikurangiza muri Yesu izabanga ngo ikundiro so ati ikundiro rwaje nibyo bibiri tuvuga ngo dushika mu ijuru bizoma ko wewe ndakuze sitakindi kizoba kiteye kizoba yarakurangije umukuri uzoba warasohotse hanze yawe, ariko igihe cyose izokurangiza ikakubonera muri Yesu uzoba uri muzima. Ijambo ry'Imana ritugaze. Amen. Harakoze cyane umuyobozi wacu Imana umugisha. Reka twongere amashyi menshi barasifiwe. Imana umugisha ntabwo nongeraho byinshi, zose twabyumvise. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwira mugenzi wawe ngo turakomeje n'ibikorwa by'Imana byatuza. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Reka mbasabe mukomeze mutambuke muze. Adonai. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo mvuge kano kajambo kamwe babaza. Yesu ashimwe. Bwana sifiwe. Turi kumwe. Nimba turi kumwe tugire gutya. Haleluya. Intego yacu y'ibi dukora, intego y'ibi y'uko turirimba ni ukugira gusa ngo dupase message ivuga ngo Yesu. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ni ukugira ngo abantu bumve ubutumwa bwiza. Marko yavuze byinshi, Imana umugisha. Ariko nabi mu byo tuzadukora harimo no kubwira abandi bantu batari abakristo. Ariko hari umunsi nigeze kubivuga kandi abakristo nibo bahenze cyane kubwira ubutumwa kurusha abapagani. Iri jambo riri muri iki gitabo tuba dusoma riravuga ngo Yesu abwira abayuda bagize gute bamwemeye. Munsi bamubajije ibibazo nka bibiri ngo se ko twebwe turi urubyaro rwa Aburahamu tutigeze tubimbata turatubwira gute ngo tuzabona. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ijambo yabasubije yarababwiye ngo iyo umuntu agikora icyaha ngo bari imbata y'icyaha.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Rero ubutumwa bwacu nta bundi. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nukugira ngo twese hamwe tubone turebe kumwe n'Imana. Oroshagato nasera. Yesu ari hano ku isi ntabwo ngiye kwigisha ariko ngiye kuvuga umwana muto. Yesu ari hano ku isi hari ikintu kimwe yigeze gupfa n'abafarisayo. Icyo bapfuye kimwe ni ukuntu Yesu yakundaga kwegera abatoza kori n'abantu bari bitwa abanyabyaha. Icyo gihe noneho abafarisayo bikabacanga bakavuga ngo se ni gute uyu muntu avuye ku Mana ariko akegera bariya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yesu amaze kugera kwa uriya mugabo Zakayo yaravuze ngo n'uyu nawe. Bwana sifiwe. Ngo ni urubyaro rwa Aburahamu. Bisigura iki? Abantu tuza kwita abanyabyaha twebwe rimwe na rimwe ukaba wobuza umwana wawe kugendana nawe. Bariya n'abana b'Imana bateye Imana agahinda kenshi. Sinzi ko mubyumva. Uriya muntu uzamva utokwegera kubera ko yabaye nabi. Uriya n'umwana w'Imana witeye agahinda. Umubyeyi umwe ashobora kugira abana umunani cyangwa hari umubyeyi numvise mugira abana 15 bari tubana n'abana bose. Abo bana bose uko ari 15 mwumve neza. Abo bana bose uko ari 15 babaye bazima ndetse bagakomera ku isi bagatera umubyeyi ababyeyi babishyemo. Hakaba umwe akaba gito akananirana. Sinibaza ko umubyeyi umunezero aterwa n'abo bana 14 zobasha gufuka agahinda k'uwo mwana. Bwana sifiwe. Sinzi ko mubyumvise. Nukuvuga ngo niba twebwe dukiranutse Imana ifite agahinda k'abanyabyaha. Abanyabyaha abo twita abanyabyaha Imana ari n'abana bayo babaja kwirimbura bonyine, babaja kwiyica. Bwana sifiwe. Nimba rero hari ikintu twokorera Imana kikayinezeza muntegere cyane. Nimba hari ikintu kimwe twokorera Imana ikanezeza ni mu gihe wafata umuntu bene ukamugarura. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kandi abo bantu rimwe na rimwe turatera hano mu makanisa. Abo bantu bari hanze. Nimba hari ikintu ukorera Imana ikanezera ntabwo ari ifaranga. Ikintu gishika ku mutima w'Imana nuko ubwira umuntu umwe Yesu agahinduka. Nico gituma ijambo ry'Imana rivuga ngo abahinduriye benshi kuba. Bwana sifiwe. Abazanye benshi kugukiranuka ngo bazakazimenya. Nta kindi kintu kiza gituma mu ijuru banezera. Twebwe hano tuzatunezerwa bakugomba ukabona usigaye ukavuga ati Imana kwizigitangaza. Nimba hari ikintu kiza kinezeza abantu mu ijuru nukumva mu muntu umwe yakijije. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Iyo niyo ntego yacu. Kandi iyo ntego ntabwo ari twe tuzadukiza ariko twebwe icyo dushobora ni ukuvuga. Icyo dushobora ni ukuriha transport ukaza hano uje gusa mu izina ry'Imana. Icyo dushobora ni uguhagarara ku muhanda aho twari tuba twarabikora. Ntabwo turabireka turakomeza. Ni uguhagarara ku muhanda. Ndabyibuka neza bene data twari turi kumwe benshi muri bo
ni uguhagarara ku muhanda tukabwira abantu tukababwira ngo Yesu reka mbese kubara ariko naringiye kuvuga byinshi nabwo mbese nongeye kuvuga Bwana sifi kiramuka mu Kristo wibukaho wavukaga Imana iteguye kukwakira ntishobora kwirengagiza umutima uciye bugufi nk'amazi yazimiye kiranuka mu Kristo kiranuka mu Kristo wibukaho wavukaga Imana iteguye kukwakira ntishobora kwirengagiza umutima uciye bugufi nk'amazi yazimiye kiranuka mu Kristo kiranuka mu Kristo wibukaho wavukaga Imana iteguye kukwakira ntishobora kwirengagiza umutima uciye bugufi nk'amazi yazimiye Imana yacu yaturemye Imana yacu yaturemye ishusho yayo iduha gutegeka isi yose ntacyo twabuze mu ngobyi ya Edeni byose byari birimo icyaha nicyo cyadukuyeyo Imana yacu yaturemye ishusho yayo ariko Imana yacu yaturemye ishusho yayo iduha